Yes, reka nongere mbahe ikaze kuri Gira Neza Wigendere TV. Iyi ni YouTube channel yashyiriweho kugira ngo hajye hatambukaho ama events ndetse n'ibikorwa byakozwe n'umuryango wa Gira Neza Wigendere. Nk'uko mubireba, aho cyari igikorwa cyo gusura abana batatu b'imfubyi, ababyeyi babo bakoze impanuka bahita bapfira umunsi umwe, abo bana basigara ari imfubyi uko ari batatu. Twe twabashyiye ibyo kurya, jyana n'umupadiri wifuzaga kuba yabageraho nawe akabasura, turafatanya kugira ngo turebe ko aba bana basigaye batigunga, tubaha inkweto, iniforume, tubahereza ndetse n'ibyo kurya, dusiga tubasezeranyije ko tuzongera tukagaruka tukabasura kandi tuzabitaho igihe cyose Imana ikidutije ubuzima. Nk'uko mubibona, ari urugendo rutoroshye, hari ahantu kure mu misozi cyane, byari bigoye kugira ngo tuhagere byoroshye, twafashe urugendo rw'amasaha 2 twurira umusozi, ariko Uwiteka yaradushoboje. Uwo ni umupadiri w'ahitwa ku Kinunu, nawe ni umubyeyi ugira umutima mwiza cyane, Imana ijye imuha umugisha. Ntabwo biba byoroshye kubona abantu bazirikana abandi cyane, nk'uko mubibona aho ni mu musozi, twari turimo gutaha dusubirayo tuvuye kureba abo bana kugira ngo turusheho kubahumuriza. Umunsi ukurikiyeho nabiteguranye n'umuryango wa Gira Neza Wigendere, aba membership, tugura ibikoresho. Ibyo ni ibikoresho twari twaguze biri muri valise, couvre-lit, matera. Abo ni aba member ba Gira Neza Wigendere, kugira ngo tujye gusura ba bana, ibyo twasize tubabwiye tubibajyanire. Aho twamanukaga mu musozi, urabona ko byari byagoranye, abantu batari basanzwe bakora siporo byari byabagoye cyane kugira ngo babashe kuzamuka no kumanuka umusozi, ariko twagezeyo. Aho twari turi kuruhuka, tugeze mu nzira turongera turaterera kugira ngo dushyikeyo. Urugendo rw'amasaha 2 ni rurerure, bisaba kwihangana, kwitanga no kubikunda. So urugendo rwo gufasha ni urugendo rutoroshye ni ukuri. Niba Uwiteka hari icyo akoreye, nawe uzifuze kugikorera abandi, cyane ko mu Cyongereza bavuga ngo "Good things comes when you give." Igihe cyose watanze, ibyiza nawe biragusanga. So uyu muryango rero ndabashimira, abakobwa n'imfura cyane, baritanze, baradufashije, babana natwe, ntacyo twari kwishoboza. Umuntu umwe ntacyo yakwishoboza, ariko iyo ufite umuryango urimo umuntu urenze umwe, mukora ibikomeye kuko muhuza ibitekerezo. So umuryango wa Gira Neza Wigendere, nk'uko mubireba, dutegura ibikorwa byo gusura abababaye, gufasha abahuye n'ibibazo, cyane cyane ku bana. Abana nibo twitaho cyane, abo bana nibo basigaye ari imfubyi uko ari batatu. Twari twageze mu rugo, dukora introduction, turivuga kugira ngo bamenye ababagendereye, kuko twari tuje turi benshi kandi bwa mbere twaragiye turi babiri, ko twari tumaze kubahereza ibikoresho byose twari twabazaniye. Baranezerewe cyane ko ntari abantu babazirikana, kuko aba bana mu rwego rwo kugira ngo batigunga, niba umwana abonye umuhaye inkweto, ukamuha imyenda, ukamuha iniforume, ibyo kurya ntabibure, nta kuntu uyu mwana azigunga. Murabona ko ni umukobwa mwiza n'abasore beza, ejo n'ejo bundi nibo bazavamo abayobozi b'ahazaza, nibo bazavamo abana bakomeye. Rero kugira ngo bazavemo abana bakomeye ni uko tubaba hafi, tukabasura, bakiga, tukabakurikirana umunsi ku wundi. Aba bana bakwiye kwitabwaho, ntabwo bakwiye kuba imfubyi, kuko umuntu aba imfubyi afite ntawe afite umwitaho. So rero bahuye n'umuryango wa Gira Neza Wigendere, tuzakora igishoboka cyose kugira ngo aba bana batazagira ikintu babura bigatuma batekereza ko nta babyeyi bafite. Tuzababera ababyeyi mu cyimbo cy'ababyeyi babo, kandi Uwiteka akomeze guhereza iruhuko ridashyira ababyeyi babo. Wowe uri gukurikirana iyi videwo, yisharinge, ukore subscribe kugira ngo iyi YouTube channel nigire umumaro n'aba bana bizabageraho, kuko ntabwo ari YouTube channel y'umuntu, ahubwo ni iy'umuryango, kugira ngo turebe ko twazamura uyu muryango kugira turusheho gufasha n'abandi benshi batandukanye. So dufite umuryango mugari. Mission yacu ni changing lives, no guhindura imibereho y'abana ndetse n'abantu bakuru. Aho ngaho twari turi mu nzu twishimye, turi kubaganiriza, tubahereza icyizere cy'uko tubari hafi. Abo ni ababyeyi babarera, umukecuru n'umusaza, babana na sekuru na nyirakuru. Urumva ko ntabwo bafite imbaraga zihagije zonyine zo kuba babarera, ariko dushyize hamwe aba bana bakura kandi bagakura neza, nta bitekerezo byinshi, bagakurana umwete n'umurava ko babona abantu babari hafi. Rero mureke dushyire hamwe. Ikiganza gitanga nicyo gihabwa umugisha, kandi uwatanze arahabwa. Ntabwo ibi tubikora ngo twigaragaze cyangwa se ngo mutubone neza, ahubwo ni ukugira ngo natwe tube ko twashimye imirimo Uwiteka yadukoreye. Uvuye kwiga? Abo ni abana twagiye duhurira mu nzira bavuye ku ishuri. Chance. Nari ndimo kubasuhuza, mbishimiye cyane. Chance. Bite se? Bite se? Bite se? Uyu musozi nabonye uriho ikibazo cy'abana benshi. Abana. Bite? Bite? Chance. Ikibazo bafite ni ikihe? Chance. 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 Chance nawe. Ntago. Bite? Muvuye ku ishuri? Bite? Bite nawe? Bite? Bite nawe? Ah, bite? Bite? Nuko twasuye abo bana mu rwego rwo kubahumuriza. Ubaye hari igitekerezo cyangwa icyifuzo wifuza kutugezaho, watwandikira muri comment aha kuri YouTube channel, cyangwa ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu. Kuri TikTok ni Giraneza Wigendere. Mudufollowinge murusheho gukomeza kureba ibiganiro ndetse na events z'umuryango wa Giraneza Wigendere. Turabashimiye cyane. Reka twizere ko namwe ubutaha tuzaba turi kumwe. Ubaye hari igitekerezo waba ufite, utwandikire. Twishimira abashyitsi. Wifuza kwifatanya natwe ni umugisha. Giraneza Wigendere, turi hano ku bw'abababaye ndetse no guhuza imiryango. Nuko twatashye tuvuye muri icyo gikorwa. Murakoze cyane.